Yes, ngira ngo ku munsi w'ejo twari twabibabwiyeho, twari twaje rwose hano muri studio tubibanyuriramo, tubabwira ko mu by'ukuri iminembwe mu gace ka Minembwe, ingabo za Wazalendo zari zamaze kwivugana umukecuru w'imyaka 101. Ni mu masasu rero menshi cyane yaturaguritse hari iminembwe, biza kuba ngombwa ko umukecuru w'imyaka 101 ahita ayitaba Imana. Ni urugamba rutoroshye mu by'ukuri ku ruhande rw'ingabo za M23, bitewe n'uko abanyamurenge benshi bakoze agakundu baba muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Nyuma rero bavuga ko ingabo za FARDC cyangwa se ingabo z'igisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo zikomeje kugenda zitwara ubuzima bwabo. Mu by'ukuri ibyarakaje cyane abasirikare ba M23, ari nayo mpamvu bakomeje kugenda basatira ibice byinshi nk'uko twabibabwiye. Rero M23 ikaba yakomeje kujyana intwaro hariya hafi na Uvira, mu by'ukuri kugira ngo nuriya mujyi bakomeze kuwigarurira. Mu by'ukuri ngira ngo rero hari uduce tumwe na tumwe mu 23 n'ubundi ikomeje kugenda ifata muri Kivu y'Epfo ndetse na Kivu ya ruguru. Mu by'ukuri nubwo ingabo z'igisirikare cya Kongo zigenda zibakura mu duce tumwe na tumwe, ariko M23 yo n'ubundi igakomeza ikarwana iharanira uburenganzira bw'abanyamurenge baba muri iki gihugu. Mu by'ukuri ari nabyo abaturage bakomeza kugenda basaba M23. Naho M23 yo ikaba yaramaze gutangaza ko uduce twose yamaze gushyira mu biganza byayo. Mu by'ukuri kurekura bigoranye cyane mu gihe hatabonetse inzira y'amahoro cyangwa se inzira ya diplomasi, dore ko Perezida wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo yanze ibiganiro ku meza amwe n'izi ngabo za M23, nazo zikoze zaramaze gutangaza mu by'ukuri ko zitazigera zirekura uduce zamaze gufata. Ngayo nguko rero, gusa umutekano ni mwinshi mu mujyi wa Goma ubwo umuyobozi wa MONUSCO yari akimara kuhagera. Mu by'ukuri ngira ngo mwarayibonye indege yo mu bwoko bwa kajugujugu ko yaguye ku kibuga cya Goma, ubwo nyine umuyobozi w'agateganyo wa MONUSCO yari amaze kuhasesekara. Mbibutsa neza ko ubwo iki kibuga cyafungaga, mu by'ukuri umuntu wakigiyeho bwa nyuma cyangwa se indege yahavuye bwa nyuma n'uyu muyobozi wa MONUSCO, maze akimara kuhava ikibuga bahita bakibana, none indege yongeye kuhagwa nanone mbere. Ni y'uyu muyobozi wa MONUSCO ibintu yishimiye cyane, atangaza ko n'ubundi iki kibuga cyahita cyongera kigakomerezaho, mu by'ukuri kigakora, dore ko hari n'amasuku menshi cyane atangaje. Ibyatumye rero uyu muyobozi wa MONUSCO w'agateganyo ababwira ko n'ubundi barekura ikibuga kikongera kigakora nk'ibisanzwe mu by'ukuri.